Rosera Nyirabagande yitwa Rangwa idamurunana nyina washaka ni unzengereje ni unyifuriza gupfa nabi ni we fura yanjye ubusinzitanye ikibazo na mama ngifitanye n'abavandimwe banjye bakitwikira nyina no mukecuru witwa Ansira Nyirabarera kuri ubu ngubu acumbitse ku mukwe we mu murenge wa Rugarika mu karere ka Kamonyi avuga ko nk'umubyeyi ngo yaje kugabira inzu umukobwa we witwa Dorosera Nyirabagande gusaba kumvikana ko ngo mu gihe uyu mukecuru azaba yamaze kwitaba Imana aribwo iyi nzu uyu Nyirabagande azayitwara ariko ngo nibyaje gutinda kuko iyi nzu ngo uyu mukobwa we yaje guhita yigurisha ndetse ayigurishanya n'isambu ngo yari afite mu Bugesera ngahita yirukana uyu mukecuru w'imyaka 89 kuri ubu ngubu ngo akaba abayeho ubuzima bubi ko agaruka ku bibazo yahuye nabyo Nyirabagande Wagande uzwi nkarangwa idamurunana kuko byagenze njyewe nari namuhaye inzu ayibamo arayibambe nyibamo mubwira ko azayitwara ntakiriho ariko amaze kunyirukana yarayigurishije hanyuma hari isambu nari mfite Bugesera aza kuza narayimuragije ayiyandikishaho icyangombwa avuga ngo niye ngo yahagase amafaranga ngo akayimugurira kandi nta muntu uzi ko iyo sambariye yari yanjye n'umugabo twashakanye aravuga ngo naramuhemukiye ubwo uhemu namuhemukiye kugira ngo anyage nta munyaze kucya atabundeze twarabanaga mu rugo iwe muri corona yavuze ko nari gahanga muri Kicukiro we atuye I Nyamirambo rwa Rutabura avuga ko nje wari we wanyitaga akaba ari umvuza akaba ari unyanduka akaba ari ungaburira aravuga ati noneho corona yateye sinzabona uko nzajya nkuvuza ngwino tubane ubwo narahagurutse ndagenda njyayo turabana yumvise izo ngiye gutanga ikibanza muri iyo sambu nibwo yanyirukanye akomeza avuga ko yagiye murega mu nzego zitandukanye ariko uyu mukobwa we ngakajyanga kwitaba abunzi yanga kubitaba izi ahandi nagiye muri haguruka bamuhamagaye nawe yanga kwitara ubwo ngo hajye ngo mwavuka we ubwo banyohereza mu rukiko mburi ubushobozi akomeza yifuza ko ngo yafashwa akabona ahasazira kuko kuba ari kuba ku mukwe we ngo bikomeje kugenda bimubangamira cyane ikindi kandi ngakaba yumva ari ipfunwe kuri we unenda gusara koko mana ndasaba kurenganurwa nenda guturika umutima ubu byarandenze ubu namwe mutekereze kumva mbona n'umukwe mu kirambi cyane arasohoka akajya muri wese tugahuriramo arinjira nkasohoka kuko mana ndasaba uburenganurwa mundenganure n'ukuri ku murongo wa telefone uyu Dorosera Nyirabagande yatubwiye ko ibibazo bye na mama we ngo biri mu nkiko ikindi kandi ngo kuri we ngo ibibazo ngo bifitanye na barumuna be akanavuga ko uku nguko ari ukumuharabika ahubwo aba bana bandi ngo ari bo boshya mama wabo ngo agakomeza kugenda amwicira izina ubusinzitanye ikibazo na mama ngifitanye n'abavandimwe banjye bakitwikira nyina abana be baramukoresha kandi bakamukoresha amakosa noneho bakamukoresha ikintu kuko ashaje ko ibintu bamukoresha n'ubwo imbere ni nabo se banyaniho nabugira gute bo begamye hariya nyine bikagaragara ko ari mama ubikora ariko mu by'ukuri ni abana be gusa uyu mukobwa w'uyu mukecuru avuga ko koko iyi nzu ngo yaje kuyigurisha nyamara ngo akaza kugabana n'abana bavindimwe nawe ariko nanone ngo bari barahanye isezerano ko iyi nzu uyu mwana azayijyana ariko uyu mukecuru amaze kwitaba Imana ariho ahera asaba ko ngo yarenganurwa akaba yasubizwa imitungo ye nawe ngagasazira iwe nk'uko yabidutangarije Njindi Jehami Iradukunda iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi wo mu murenge wa Rugarika. Iyi imvura iguye mu cyumba cyaho turyama ibyumba bibiri birava
amabati yose ni hanze. Aba ni bamwe mu barukutse Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 batuye mu karere ka Gatsibo, bari kugaruka ku mbogamizi batewe no kuba amazu bahawe akomeje kwangirika umunsi ku wundi, ndetse bakavuga ko ngo bishobora no gushyira ubuzima bwabo mu kaga. Mbega n'inzu zishaje. Zishaje imbura gihe kandi ari zavu. Hanyuma tuza kureba ayo mabati badusakarije twayebe ubwoko bwayo. Ameze nka sizi wenda nk'irange kuko yaragiye ahinduka umugese mubi. Naho hageze wayareba wenda ukamukazana yadufotora mukatwerekera nk'igihugu hari amabati uruganda rwayo nawe uzi urwarirwa. Idirishya ryo urebamo niyo uri mu gitanda uri hanze arakureba n'uri mu muhanda arakureba. Na madirishya ni mbese ni ibintu wowe nawe ubwawe uhageze. Wareba ukavuga utaba abantu babaho gute uretse ko abantu tubeshwaho n'Uwiteka Imana nawe ubundi nta gukinga nta kugira urajya gutyo ugaseseka imisumari waza yasunika bikagenda mbese ubwo mutubereye intumwa mwagenda mukatufasha mukababwira uko bimeze n'ubu muzamutse mwareba ukuntu dukinga tuba tuvuga tuti nta mutekano nahari uwaza yagutsinda nkanjye ndi genyine mu nzu uwaza yansindamo aba bazabimenya nta hashize nk'ibyumweru bibiri. Aya mazu bavuga ko bagerageza kuyasana uko bashoboye ariko nanone ngo aho bigeze bakeneye izindi mbaraga zisumbuye. Ese ni ukubakwa nabi. Ntabwo twe twafashe amazu nabi. Amazu arimo sima. Urumva. Ariko amabati abenshi yarashwanyaguritse. Reba 2007 ureba igihe aya mabati amazu yabaye umukara arapfa umukuri yawe no mu cyumba cye. Umufarisa ukura magashyira muri saro. Ariko inzugi. Inzugi ni ibipombogoro ni ibintu dukingisha umusumari ariko cyane cyane amabati n'inzugi nibyo dusaba nta kindi tubasaba. Umuyobozi w'akarere ka Gatsibo wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Madamu Mukamana Marceline avuga ko iki kibazo basanzwe bakizi ndetse ngo bagerageje no kwegera abaturage bagihuriyeho bityo ngo mu bigendanye no kubafasha hagenda hakurikizwa bababaje kurusha abandi bitewe n'ubushobozi buhari. Kandi tugenda tukiganira binyuze muri komite za Ibuka ndetse n'abashinzwe imibereho myiza ku rwego rw'imirenge aho bakurikirana ubuzima bw'abatishoboye muri rusange ariko n'abacitse ku icumu by'umwihariko. Rero uyu mwaka twakoranye na MINUBUMWE yohereza abakozi tujyana kuri tere igihe kirenga icyumweru tugenda inzu ku yindi kuko ntabwo amazu yose ari mu byiciro bitandukanye bimwe harabubona yashaje burundu byo gushyira hasi harayibona kwiye gusanwa. Rero n'umukoro twakoranye hagamijwe ko tubona icyegeranyo cy'amazu akwiriye kugira ngo mu bushobozi bw'igihugu dufatanyije na MINUBUMWE tuzabashe gusana aya mazu. Icyo twababwira ni ukwihangana bagategereza kuko n'ubundi twarabasuye barabizi twabageragaho ntabwo ari ibarura twakoreye mu biro ahubwo twaramanukaga tukajya aho batuye mu mago ya mu ngo zabo. Ababwira rero bakihangana kuko turabatekerezaho rero tugenda tubikora kandi twitaye kuba babaye kuruta abandi. Mu karere ka Gatsibo habarurwa amazu agera kuri 388 agomba gusanwa mu gihe 4 muri yo agomba kongera kubakwa bundi bushya. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV mu karere ka Gatsibo. Ni mu mujyi wa Kigali ho mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyamirambo mu kagari ka Gasharu niho bamwe mu baturage batuye muri aka kagari bakomeje gutabaza biturutse kuba ngo zimwe mu nzu za bagenzi babo barayisemo kuzihindura utubari banyweramo inzoga z'inkorano nk'uko aba baturage babidutangarije. Aha ngaha muri uyu mudugudu wacu hari abandi bantu bacuruza inzoga z'inzagwa mu bubari bwo hirya no hino. Abo baturage baracuruza bagacuruza izo nzoga bavuga ngo ntago zemewe ngo ntago zujuje ubuziranenge. Ntago bajya kuri abo baturage bose bacururiza aho ngaho kandi bose bahari. Bahari bakora izo nzoga bavuga kandi zihari kandi bizwi n'abayobozi b'inzego z'ibanze bakaba babizi neza. Harimo abadufite utubari. Bakomeza bagaragaza yuko ugerageje kuvuga iby'aya makuru yuko utu tubari turi mu ngo z'aba baturage afungwa. Ibyarabaye kubera yuko hari n'umuvandimwe wanje twari turi kumwe barangije baramufata bajya kumufunga ngo yatanze amakuru. Ubwo bamaze kumufunga bamugejeje kuri Ribu, Ribu iramubaza ati se byagenze gute. Arabasobanurira amaze kubasobanurira Ribu iramurekurira amubwira ati tahira ibyo nta kibazo kirimo. None se ubwo baba bafite wenda ruswa baba batanze muri kamugacuruswa irahari irahaba
Unese ko natwe nibidusagara tubona gutyo gusa. Hagoma gukorwa iki? Hagoma nyine inzego zibanze zikabanza zikakemeka. Nizo zibyica n'ubu nibyo nagombye guhera. Ni mugiye kuri iki kibazo ku murongo wa telefone twahise tuvugana n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Nyamirambo. Bivugwa yuko atajya agera kuri tere ngo ahubwe ahabwa raporo z'impimbano ari we Uwera Claudine maze nawe adusubiza mu magambo yagira ati: "Twakoze inspection se twahafunze. Ntabwo Hose ya ntuye cyo twahafunze hose. Wawagiye hehe? Reba hangaha mu kagari. Yego. Mudugudu wa Karukuru. Yego. Barakora rwose. Nushaka n'ubwire nze tugiye ni mpakwereke. Okay. Tuzongera dukomeze gucekinge dukurikirana, sibyo? Ni mu gihe kuri ubu muri aka gace yakomeje kugaragara ikibazo cy'umutekano muke uterwa n'izi nzoga z'inkorano ndetse n'ubusinzi bukabije n'umwanda ukomeje kugenda ugaragara kuri bamwe mu baturage bahatuye. Bamwe bakavuga yuko hakagombye kubagira igikorwa kugeraga ngo ubu businzi bukabije n'izi nzoga zishobore kuba zacibwa. Remi Ngabonziza, BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyamirambo.